Murakoze. Ndibaza ari ahangaha twavuganye rero, umwana wasigaye. Munyishyure nkomeze akazi sha. Ese ko murimo guta amatelefone? Telefone ntabwo ari iyabo. Oh, sorry. Mumpereze ngere, mumpereze nkomeze Ukwishyura iki akazi. se? Munyishyure amafaranga. Munyishyure iki? Nese undi mwishyure iki? Munyishyure amafaranga ngiye nese Ahubwo ubundi gukora iki? wakatubajije icyo twishyura, ahubwo ntukomeze Njye kutubwira. mbabazi, hari ikindi ndi gukora asohotse amafaranga? Ubu se nyine ntabwo wabona icyo wakwishyura? Njye se kunyereka imisatsi ndayimaze? Urabona njye hari Ntabwo umusatsi ndi mfite? kukwereka imisatsi. Sha, reka imikino sha. Ubu se uruhara rwaraje, urimo uranyereka ahangaha ngo imisatsi kugira ngo nyimaze iki? None Mugire se- vuba vuba sha. Chefe, ako calm down please. None nta santima agira. Ngo iki? Eh, ushatse Ibyo uri kuvuga ikiremba. Jesus is Ko ndi iki? Si abakobwa ngo murabona ndi mu mikino? Iyo umuntu ababwiye ngo nimwishyure, hari si mwambwiye ko mbageze ahangaha se? Ibintu byose ni ukumvikana. Ese niki twumvikana, ko twumvikanye igiciro, ngo ibi byose nuko bitumvikana iki? Siko yari sérieux. Nese mwari muzi ko ndimo gukina? Ari sérieux, umuntu azinduka aje mu kazi Nimugoroba atari sérieux? ntitwishyuye, mu kanya tuvuye gufata lunch ntitwishyuye, twishyuye dutashye. Ibaze mwana. Iyi modoka ni iya baso, ni iya sokuru, ni iya nyoko, ni iya nyogosenge? Imodoka ni iyande? None ndasaze. Abo wasaze kera, ubusa nibwo usaze. Noneho ntitutakwishyura. Nimutanyishyura. Ahubwo wowe tubwire, reka tuganire nk'abantu Mva bakuru. mva baby, hari ubundi buryo Ngo mva bebe, reka mbabwire. Wakishyiramo Mumvaneho umusore ubushinzi. mwiza nkawe. Mumvaneho ubushinzi. Sha, reka twumvikane. Mureke kuntera isesemi, kuko ntabwo navanga Reka kuntera imitungo. twumvikane, sibyo bébé? Turumvikana kangahe se? Igiciro twacyumvikanye, amafaranga mu mpereza ni 6000. Nese turasubiramo ibiki kandi? Tujye kongera kudiringa mugeze aho mujya se? Ngo Ntabwo ahubwo byaduteranya. Byiduteranya rero, nimukore umukore muri aya masakoshi yanyu, mureke kuntesha umwanya kandi. Baby please. Basi ngaho tubwire Gusa ikintu ushaka, ariko mwumva bigenze bite? twishyura amafaranga. Nshaka amafaranga. Ku cyumweru Ikindi ni tujya iki? Ku cyumweru tujya muri ya show twize twafashe cab inarenze iyi Imana ngiyi. ibaze ko na Mwafashe general. Ni ukuvuga ngo Na general atatinyuka Uzi kutwishyura. ko banahagarara twebwe turi Mugenda kugenda muteka imitwe noneho niyo bakadushyira mu modoka. Reka mva rero mbabwire, njyewe ntabwo ndi uwo. Ubwo niba mufite abashoferi mwakodesheje Okay, uretse binkorera gatoya, kugira Ndetse gute? nkwereke. Okay, hamagara boss wawe twivuganire. Ritaninga arebe, reba uno mwana. Oya, nawe ndakuramo da. Reba uno mwana, urabona Uri kumbona? None se murimo kumodaringa? Basi niba Ndamureba utakunda- n'iki? Uri kumbona? Uri kumbona? Uzaba ariko uri kugira ngo urebe uno mwana n'abanjye n'abana. Niba udakunda basi size nini, I'm here. Size nini? Nese ibyo bya size Uri bije kubona nawe ari kunaseka? Umva. Musekere basi. Abakobwa Musekere. Ariko muri Musekere. gatiki muri gatumwa muri iki? Njye mwumva naje, njye naje hano, reka naje hano muje kumodaringa, nawe ko nje gutoranya abamisi, nababwiye ko twumvikane. Sibyo? Nta kindi ndashaka amafaranga, turumvikana Calm ibiki? down. Hari ibindi bintu Basi twumvikana? boss wawe. Basi afite ikibazo cy'uko boss we ashobora kumwirukana. Duhe Muhamagare. nimero ze Boss ni- tumwandike kuri WhatsApp, nitumwereke ifoto Noneho aracyavamo. n'imodoka mumpinduye umurobyi. Murabona ndi umurobyi, mubonye Ese ntayigurira. wacishije make basi. Amakuru yanyu? Abantu ni bazima. Ni meza. Kugira amakuru usura Niko, amakuru ntayo. Ntabwo uri mu kazi se ngo ntware? Munyishure nitwara umugenzi, ariko mureke gukomeza kuntesha umutwe. Twebwe Munyishure nyine mumpereze. Ahubwo duha Mumpereze nyine, hanyuma ntware umugenzi. Ese muri duha kumbaza? nimero basi. Ariko ko mwo murasakuza byagenze? Ahubwo se reka manze nkubwire wa mugabo we. Twanahuza ariko. Ceceka, ntabwo mbaza agacucu. Urumva wa mugabo we, abo bakobwa ndabatwaye, tuvugana 6000. Aho mbagejeje ndahabagejeje, aho kugira ngo banyishyure barimo barantera, barimo baranyikaraga imbere, baraza bambyimbyaho amabuno, barimo baraza bandata y'imisatsi wagira ngo ni imizi y'insina, ariko Jesus is Lord. Ubu reka rero nkubwire. Reka mbabwire, njyewe nitwa Pasita Manase, bose baranze muri iyi karitsiye, baranze. Are you sure, Emmanuel? Abakobwa bameze gutyo muri karitsiye, ubundi mwavagayo mujya he? Mutuye he? Urumva twebwe twari tuvuye mu mujyi, noneho twebwe dusanzwe dutaha sha, ntabwo bajya batwishyuza. Uri imfubyi, uri indushyi ku buryo gutwarira ubuntu, uri mayibobo kazi watwarira ubuntu ku muhanda. Pastor. Ceceka, ndakubaza igihe kigeze wanjije. Jesus. Gahoro uhagaze nk'uruvuye kuramukanya, uhagaze nk'igicupa gicuritse, rumeze nk'ikigega gishwanyaguritse, ugashaka kunsakuriza imbere. Ndakubaza, wowe ubyibushye nka sinzi urunyonga, abo bantu uvuga ngo gutwarira ubuntu, uri indushyi. Jesus. Kuko baba babona ko mbikwiriye. Ariko se ni gute umukobwa mwiza nkanjye bajya Umukobwa mwiza agira imodoka ye, ntabwo umutwara ubuntu wanjishiwe mwiza gute n'izo nguruguru Maze zawe. rero barateta. Ndagutwarira ubuntu. Umukobwa mwiza N'uwo munwa ukurutoye n'uwa nyirabarazana, Cyane. ayo maso aturumbutse nk'ay'inturumbutse, bagutwarira ubuntu. Imodoka inywa amazi. Ubwo twarinde Ariko va mu menyo ubibona. wanjije. Reba ariko ukuntu umeze neza. Iki? Reba iki cyana ukuntu ari cyiza. Reba wa mugabo we, reka nkubwire. Uri kumbona? Dore nguru urwo nabonye. Ibaze umuntu utinyuka akishyuza iki kibuno sha. Byihorere. Reba iki kibuno bari kwishyuza kubera. Ibaze. Ariko muzi ibibuno mba nanyuzeho. Ubu se duhwanye nangahe? Uzi ibibuno nyuraho Nkubaze, kuva mu reka gitondo kugeza nkubaze, nimugoroba. reka nkubaze. Urata ikibuno se n'uri akabenzi kagura 300,500? Ungereranyije n'akabenzi? Muhuriye hehe? Akabenzi amahoteli kageramo, nta nungu urayageramo wowe. Urabizi neza? Urabizi? Warangiza ugatega imodoka ngo ntushaka kwishyura, abatekamutwe gusa. Wowe uje gukemura iki hano, ko numva ugiye kongera ibibazo? Ndakubaza ngo iyo mitwe yanyu twarayirambiwe. Ngize ngo ugiye no kutwishyurira. Tukwiye gukizwa, wanjiji wandangamirwa. Uje kongera ibibazo hano. Muri indangamirwa. Ariko umva ngo nkwiye Pasiteri. kubishyurira, arabishyura se yabategeye? Tukishyurirwa irimbi. Ariko mwagiye mureka gutega amaboko, mugatega n'inda, mukarata amabuno wagira ngo Amabuno yawe kandi Imana irahwi amabuno, Imana iragahwihwika akabuno ya nakisaza ya nakagashwi kataramera imirizo, ntabwo ari ngo mfite amabuno ya hehe? Ariko se mwanyishyuye nkitwara undi mugenzi nkagenda, mugakomeza gukina aho Ako se ngaho? wacishije make? Nkaho karareba gakanuye amaso nk'agacurutse impiswi, karenza ngo uri mwiza, mwiza wa hehe? Ahubwo reka tuvugane nawe niba ushaka Nzigiraho kujya mu mfite mubare urugo rwubatse w'abandi. We, egera hirya mumpe amafaranga. Mwegere Neza. umugore wawe. Uvuze ngo iki? Niba mushaka kwegerana ngo mubiganireho, mubone ukuntu turi bubishyure, tumwishyure. Ubundi uri boss we, uri iki? Uyu ni umugenzi ashaka kugira ngo Nimugende mukore akanama. Hanyuma muze mutubwire, nta kibazo. Muze mutubwire Turumvikane rega, umwanzuro ntabwo wavuye. twebwe tuburanye. Twebwe Maze tubakorera inama kugira ese ko ariko reka niko bakoreka nzi Cyangwa mbabaza twebwe umuri tubakorere inama. Nanga imbwa nkaturana nazo. Tuze tubabwire uburyo Izi se twabishyura. n'imbwa cyangwa wakongera akandi gato? Nanga imbwa nkahura nazo. Reka rero mbabwire. Ariko mu bintu by'amacupa nase ngo ni umusitari wa hehe se? Umva reka ubundi tunabiranye. Ni Muranyishyura, ukwese. ntimunyishyura? Wifuje. Waretse. Ugahabwa Icyo induru. mbabaza, muranyishyura, ntimunyishyura? Reka tuvugane. Ariko izi ngegero udatuma zinshi. Ah, nawe ntabwo bagucika. Twebwe urabona turimo ingegera, humura. Ariko Genda. muri mwebwe nta muri mwebwe, reka muri mwebwe n'ubundi nta muntu wansiga. Zana hano. Zana kugira reka urasenyera. Ariko baby, Naza ntasanga mwirukanka. utagira ngo turabateka mu Nta soni. Abatekamutwe. Ibyanyu byaramenyekanye, mwanturiwe. Mwongeyeho no tubahe ahubwo na telefone, ahubwo mwebwe Mama we. mwasa muri n'abatekamutwe. Ahubwo mwongeyeho kuba n'abateka amabuno, sinamenya ibyo muratwika Ni nguziraho. Baretse twishyura, reka twishyure, ntabwo tuzi amafaranga. Ngo tugire gute? Twishyure. Nayo mbahaye. Samsa, murabizi ko ari igihe tugendera Mani ubuntu nayo bakanatwishyura nyuma. nabaha, urumva bose iki kibuno cyawe kimariye iki we? Ibaza ari. Yego, ndabizi turi beza, sibyo? Ubwo Reba noneho polisi iramutse ije hano bagasanga ngo twanze kwishyura. Mani na polisi yagwamo. Mbwira ukuntu wabona iki kibuno, ariko uri kukibona ubundi noneho bazi babonye icyo tunwa twawe ukanabasekera kwa. Baby, calm down, mbabarira. Oya rwose, banyishyure ibyo ngibyo, banyishyure, babwiye bambere. Murandase. Ceceka, ceceka, ceceka. Ubu nyine upasiteri nagushyira hasi nkabanza nkabatimbura, wabyumvise? Noneho Ceceka, ngo ziba! ibyo kurwana. Ziba, ziba. Basi reka twumve ibyo batubwira. N'icyakumaza ubwoba, mushaka kwishyura? Basi nta mafaranga dufite. Ubu none reka dukoreshe imbaraga, mutweme tubagene aho dushaka, haba muri Nyabarongo, haba mu migano, haba muri poubelle, haba muri rigole, tubagene aho dushaka. N'ubundi mwanyujemo. Bihwaniremo. Oya basi. Sone. Mutubwire Reka igihugu kitica imbwa. Oya, mutubwire basi ko hari ahandi hantu mugiye kutujyana, sibyo? Mutujyana he? Ariko Ariko uri umusazi, batujyana he? Mwishyure Ariko nyine. ariko iki? Mwishyure nyine. Hey. Hasoni. Nta mafaranga mfite. Ubu se ubwiwe n'icyakazi k'aba bantu wenda Ntushaka, bari ntukeneye bashaka. kukamenya. Ishyura cyangwa uraza kukamenya nyine. Njyewe nimureke tubishyure. Njyewe ndemera kujyana namwe mu mezi. Zana njyewe mbishyure. Mwishyure nyine erega, ntimugakunde Bafite amahano. iby'ubuntu. Ariko mo hano nta Iby'ubuntu bitera ubwenge. Njyewe turajyana. Oya, reka tugende. Igenda ariko, mwihorere, mudusigire. Reka tugende. Mudusigire ariko. Ubu bano bantu Okay, ntibakore. niba ugiye Mudusigire, kunyishyurira nta kibazo. Nta kibazo. Oya, reka bishyure. Ikibazo cya mbere ni Mwakenyeye, Abantu mwakenyeye. mwashishikariye 5000 kuva hano mu mujyi ugera hano. Ni 600 baterera nabo bakuniga ngo Ngwino turebemo amafaranga. Iyo uyarya se uba utamaze kubyibuha nk'abandi? Reka turebe, tubyigeho, tuze tubishyure. Mubye yatangire hano. Ntabwo mukoze meeting. Ziba. Ariko ntimufu Ariko ko Urayatanga? Urayatanga? Amafaranga Urayatanga? Reka kunyicira twini. Urayatanga? Reka mbabwire nuko Reka kunyicira twini, reka kunyicira twini. Urayatanga? Mwishyure rero, mureke kuzana ibintu. Mu mahoro, pasta, mu Mwishyure nyine. mahoro. Kwanza mwese. Mwangegeramo. Kwanza mwese, ngaho itiginyure. Cyangwa nze Itiginyure. nze mbashakire. Itiginyure. Mwishyure nyine. Urayareba, urayareba, urayatanga? Waturekuye. Tureba vuba se.